Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane, mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba, bityo bikaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya gatatu, kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa "Twabaye Inshuti". Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2017, 2018. Iyi nkuru yanditswe na Tumukunde Alexandrine. Yanditse iyi nkuru afite imyaka 17, yiga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, numve ko ibyo turimo gusoma urimo kubisobanukirwa neza. Kandi nindangiza gusoma, muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza tukongera gusomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Twabaye Inshuti. Mugeni yari umwana muto. Yakundaga gukina. Rimwe ajya gukina iwabo wa Teta, asanga abana bababaye batishimye. Ababaza impamvu bababaye. Bamubwira ko Umutesi yababujije gukina, yasenye amazu biyubakiye. Ngaho subiza. Mugeni yagiye gukina he? Twabonye ko yagiye gukina iwabo wa Teta. Noneho dukomeze dusome. Mugeni yiyemeza kubagira inama. Abasaba gutuza bakikinira. Bamaze gukina, ajya kureba Umutesi. Agezeyo bakina amabigibigi banezerewe. Bamaze gukina baricara baraganira. Amubwira ko yahemukiye ba Teta, yabasenyeye amazu biyubakiye. Noneho reka nkubaze. Mugeni yakoze icyo ageze kwa Umutesi? Twabonye ko yagezeyo bakina amabigibigi banezerewe. Nanone dukomeze dusome. Umutesi ati: "Bari biganye amazu yanjye, bayubatse nabi birambabaza." Bukeye Umutesi asubira kwa ba Teta. Bamubonye bagira ubwoba. Teta amubuza kubegera, amusaba kutongera kubasenyera amazu. Nanone reka nkubaze. Kuki Umutesi yasenye amazu ya bagenzi be? Twasomye ngo kubera ko biganye amazu ye bayubaka nabi bikamubabaza. None dukomeze dusome. Umutesi asubiza ko aje gukina nabo, ashaka kubigisha kubaka amazu meza. Teta na bagenzi be baramuseka bati: "Subira iwanyu, waraduhemukiye." Mugeni yari aho yicecekeye, abasaba kumureka bagakina nawe. Ngaho subiza. Kubera iki Umutesi yagarutse kwa Teta? Twasomye ngo Yashakaga kubigisha uko bubaka amazu meza. None dukomeze dusome. Umutesi abasaba gukina bubaka amazu. Abemeza ko nawe azi kubaka. Bagenzi be bati: "Banza udusabe imbabazi." Umutesi aremera asaba imbabazi. Bamuha imbabazi, bakorera hamwe, bubaka amazu bashishikaye. Nanone reka nkubaze. Umutesi yasabwe iki mbere yo gukina nabo? Twabonye ko bamusabye kubanza kubasaba imbabazi. Bubatse amazu meza birabanezeza. Batangira kubyina bishimye cyane. Bakomeje guhurira hamwe bagakina imikino inyuranye. Bakajya basurana bakidagadura. Ubabonye wese bikamushimisha. Bakomeza kubana mu kivandimwe. Ngaho subiza. Bakomeje gukora iki uko bahuriraga hamwe? Twasomye ngo bakinaga imikino inyuranye. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara. Kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, sibyo? Reka dusubire ku rupapuro rwa mbere. Twabaye inshuti. Mugeni yari umwana muto. Yakundaga gukina. Rimwe ajya gukina iwabo wa Teta. Asanga abana bababaye batishimye. Ababaza impamvu bababaye. Bamubwira ko Umutesi yababujije gukina, yasenye amazu biyubakiye. Mugeni yiyemeza kubagira inama, abasaba gutuza bakikinira. Bamaze gukina, ajya kureba Umutesi. Agezeyo bakina amabigibigi banezerewe. Bamaze gukina, baricara baraganira. Amubwira ko yahemukiye ba Teta. Yabasenyeye amazu biyubakiye. Umutesi ati: "Bari biganye amazu yanjye, bayubatse nabi birambabaza." Bukeye Umutesi asubira kwa ba Teta. Bamubonye bagira ubwoba. Teta amubuza kubegera, amusaba kutongera kubasenyera amazu. Umutesi asubiza ko aje gukina nabo, ashaka kubigisha kubaka amazu meza. Teta na bagenzi be baramuseka bati: "Subira iwanyu waraduhemukiye." Mugeni yari aho yicecekeye, abasaba kumureka bagakina nawe. Umutesi abasaba gukina bubaka amazu, abemeza ko nawe azi kubaka. Bagenzi be bati: "Banza udusabe imbabazi." Umutesi aremera asaba imbabazi. Bamuha imbabazi, bakorera hamwe, bubaka amazu bashishikaye. Bubatse amazu meza birabanezeza. Batangira kubyina bishimye cyane. Bakomeje guhurira hamwe bagakina imikino inyuranye. Bakajya basurana bakidagadura. Ubabonye wese bikamushimisha. Bakomeza kubana mu kivandimwe. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Ubaka inzu nziza uyereke uwo mubana. Wakoze cyane gusoma agatabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.